Nigute umuntu ashobora gukunda undi ku buryo uwo muntu atazigera amuva mu mutwe cyangwa se wowe umuva mu mutwe? Umukozi wacu yaratwandikiye kuri Facebook, ni ku rubuga rwa Facebook, aratubaza ati ndashaka muzatubwire uburyo wakunda umuntu ntuzigere umuva mu mutwe ukamwiharira wowe wenyine. Sibyo abazi Kirundi neza nimumfasha ahangaha munsomere. Ibi ndumva ari byo yavugaga. Ubutaha nujya gukunda umuntu uwo ari we wese, aba umukobwa cyangwa se umusore, uzikora utu tuntu turindwi ngiye kukubwira. Wibuke munsi y'iyi video ahantu handitse ijambo subscribe, niho ukanda ukajya ubona ibiganiro byacu byose, uhita utangira kujya ubibona mu buryo bukoroheye. Ibintu birindwi wakora ku buryo ukundana n'umuntu akagukunda nk'uwasaze, ku buryo utazamuva mu mutwe na rimwe. Ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi. Kugira wubake icyumba mu mutwe w'umuntu bisaba ubundi ukubanza ukubaka imibanire ya nyayo ku buryo azahora kwibuka. Noneho by'akarusho waba uri kumureshya cyangwa se kumutereta, byose bikaba bishingira ku kubahana, bigashingira ku ibintu mucanamo, uko mubinyuranamo, kandi utibagiwe cyangwa se tutirengagije n'amarangamutima utuma uwo muntu agira cyangwa se akugirira. Turi mu gice cy'ikiganiro twise waba wari ubizi, ni kuri Telemontagne Rwanda. Ikindi wamenya ni uko nitwa Mugisha, tukaba turi kuvuga ku bisabwa ngo ukore neza ibintu mu mibanire n'abandi, ntibazakwibagirwe na rimwe, kukwikuramo bikazabagora cyangwa se bikabagora. Mbere na mbere, urukundo ni amarangamutima ahambaye kandi adashobora guhatirizwa. Nubona biri kwanga ujye urekura, icyo nicyo bivuze. Kubahana ndetse no kwitanaho, kandi ukubaha ibyiyumviro bya mugenzi wawe n'amahitamo ye, ubundi ushatse wavuga ko ari rwo rukundo rwa nyarwo. Ikintu cya mbere uzakora, jya uba weho wa nyawe. Nicyo kintu cya mbere dutangiriyeho, ngo benshi nushake uvuge bose, mube uzi bose kuri iyi si bishimira kuba hafi ya ba bantu b'abanyakuri batishushanya, mbese batewe ishema n'abo bari bo cyangwa se n'abo bari bo ba nyabo, batigira abo batari bo, batiyemera ngo mukunde mubemere cyangwa se mubashime. Biragoye ko umuntu wakwiyeretse mu buryo bw'ubunyangamugayo akagukunda wazapfa kumwibagirwa. Bibaho kwereka uwo ukunda ubumuntu n'ubugiraneza, kwereka uwo ukunda ubumuntu n'ubugiraneza, nubwo ibi atari ibintu wakihingamo biramutse bitakurimo. Ngiki kintu kindi kitajya gipfa kuva mu muntu mu mutwe, bya byiza wamugiriye wamukoreye atabigusabye. Mukunde kandi umwubahe, icyo ni ikintu cya kabiri. Kandi ngo mu gihe muganira jya umwumva bya nyabyo, listening actively, aho ni mu Cyongereza. Ita kuri bya bintu akubwira, cyane cyane iyo atameze neza muri kumwe, kandi icyo ubivugaho buri gihe ibyo akubwira kijye kiba ari cya kintu watekerejeho neza. Nubikora ibyo, ni ibintu ngo bigaragarira uwo ari we wese ko wita kuri we kandi wita ku bitekerezo bye, ibintu bitatuma akwibagirwa na rimwe. Kumwereka urukundo mbese ku buryo abazi ngo ibigushishikaza kuri we ni ibihe. Iki kintu cya gatatu cy'ingenzi cyane. Ibi ngibi ni ibintu bizatuma ajya ahora atekereza wa muntu wabayeho nkawe mu bihe bye. Urugero, niba ukunda nk'amaguru meza ye afite cyangwa se yifiteho, bimubwire. Byaba bibabaje habaye hari abantu cyangwa se abahungu ahangaha cyangwa se abakobwa, uba uri umugabo cyangwa se umugore, mutajya mubibwira abo mukunda, nyamara wifuza kuzakundana nabo bihagije cyangwa se utazapfa kubava mu mutwe. Mu gihe ushaka gukunda cyangwa se gukundana n'umuntu ujye kukwikuramo bizamugora, mujye wigirira icyizere. Icyizere bacyita confidence mu Cyongereza. Ngiki ikintu gikurura abantu muri rusange kandi bakakwitaho. Uzabumva abantu bakubwira ngo yari umugabo uhagarara ku ijambo rye, ku isezerano rye. Nyamara ibi byose nta kindi bishingiraho umuntu abikora neza, ni wa wundi wigirira icyizere bya nyabyo. Uyabikora neza cyane, jya wiyizereramo kandi wizerere mu byo ushoboye, ngo ibi ni ibintu biba byiza cyane ku muntu wifuza kugira uruhande yifatira mu bwonko bw'undi. Aka kantu ko mukabike mu mutwe, ibitekerezo cyangwa se amagambo umubwira. Ayo magambo ajya bamwe bita positive, atuma umuntu yiyumva neza. Amwe atuma umuntu yiyumvaho cyangwa se yiyumvamo icyiza. Urugero, bya bintu byiza umuzi wo urabyutse mu gitondo, aho ni urugero
nta n'ibyo yari yiteze ko uraza kubivugaho, uhise utoramo kamwe urakamubwiye. Ibi bintu bituma umuntu ahora kwibuka bimwe bibi cyane, ahubwo uramutse uri kuvuga ku ngingo yo kujya mu bitekerezo by'umuntu runaka utazabivamo, uburyo kukwibagirwa bizamugora no kukwikuramo. Ntabwo ushobora gusiga ikintu bita kuba hamwe nawe bya nyabyo igihe biri ngombwa. Mu gihe muri kumwe, jya umuha attention yawe yose kandi ku buryo bigaragara ko umwitayeho bihagije. Ibindi bintu nko kurema inzibutso cyangwa se memoire cyangwa se ibintu bizajya bituma akwibuka igihe yigize nabi cyangwa se igihe bimeze nabi, ibyo birimo nko gusohokana nawe, gukorana ibintu runaka mwese mwishimira cyangwa se mwishimiye. Ni ibintu bitamuha amahwemo igihe cyose yibwira ko agiye kukwikuraho akakugarukira ahubwo yirukanka. Jya umushimira, umwereke kandi umubwire ko wishimira igihe ugirana nawe, kandi umushimire bimwe mu bintu ndetse na kumwe muko ateye we mu busanzwe abona ko ari ibintu bisanzwe. Umubwire bya bintu umukundira. Ikindi kirenzeho, mushyigikire, mutera ibyo twita twebwe courage, kandi umushyigikire mu ntego ze ndetse n'indoto ze yifuza kuzageraho cyangwa se kugeraho muri ubu buzima. Nurangiza ibyo ngibyo, ntuzumve ko bihagije, uzarenzeho, mujye muganira ntacyo umuhisha. Ibitekerezo byawe ndetse n'ibyiyumviro byawe bijye biba nta hantu umukinga. Umuvugishe, unakorane ubunyangamugayo mu byo ukora byose, kandi ikirenzeho, mushishikarize nawe kuzajya agenza atyo. Nta muntu wapfa kwibagirwa wa muntu wigeze kuzajya ahora amubwira ukuri cyangwa se amubwiza ukuri, kandi akamushishikariza kujya agira ukuri nawe muri we. Nyuma na nyuma, jya wubaha imipaka ye. Emera wumve kandi wubahe bya bintu badakunda cyangwa se adakunda kuri we, bimwe yumva utarenga, kandi ntuzigere umuhatiriza kubikora ibyo bintu yumva utarenga. Na rimwe, nsubiyemo ngo na rimwe, nubikora neza ibi byose, ubundi uzagaruka unshimira ahangaha kuri iyi sheni ya Telemontagne Rwanda. Ni ingenzi cyane kwibuka ko kuba wakongera amahirwe cyangwa se gushaka kongera amahirwe yo kuba umuntu atazigera apfa kukwibagirwa bibaho. Ni ngombwa kuzirikana ko amarangamutima n'ibindi nkayo bitajya bihatirizwa. Twabivuze kare, ntuzigere uhatiriza ibi bintu. Byose bishingira ku kubaka umubano no kubahana ku mpande zombi, ugusangira ibihe ndetse n'amarangamutima. Wibuke ibi byose twavuze ni amakuru twakusanyije kuva ku mbuga za murandasi zitandukanye, ku mbuga za interinete. Wifuza kudusangiza igitekerezo cyawe kuri iyi ngingo, isanzure twandikira igitekerezo cyose waba ufite munsi y'iyi video mu gice cya comment. Naho njyewe tuzasubira ubutaha. Ikiganiro ni wowe wari ubizi. Munsi y'iyi video ahantu handitse subscribe niho ukanda ukabasha kudushyigikiramo, ndetse nubikora uzajya ubona ubutumwa buri uko dushyizeho video nshya nk'izi ngizi. Amazina Mugisha, ntuzacibwe ubutaha.